uribuka ya ruswa yigeze kuva irwamagana ikazi Kigali yabato mu mutembe nabande nabande urubanza rwabaye agaterera nzamburibuka ko baburaniye muri Nyamirambo bakavayo bakajya gufungirwa Nyarugenge umwaka afungurwa by'agateganyo ubu rubanza rugeze Nyagatare kuwa kabiri zakurikirana urubanza rwabo nzabaha inkuru iriya ruswa ndashaka kumenya yavuye muri ribu cyangwa yavuye mu karere kuko agomba kumenyekana hano ruswa yavuye kuko ngo katabyeyo ni amafaranga yaje ni imodoka ati yashyira ndayabona ati vuka kuyazanye undati ati nari nifite agasharijere nicaye ku meza ciye kubona mbona mushuti wanjye ambajije aho ndi sinari kumuhisha aho ndi kuko dukorana atereka gakapu ati zamura arazamura amafaranga yashyira ku meza none amafaranga ari ku meza yazanywe nande ya kugira ngo ajye mu modoka yuri ya mugabo ari utwawe n'umugore we bitembereye umuntu ati reka mbikuza amafaranga bajyana kuri gishe ubwo amafaranga bayasanze inyuma niyo mpamvu sigaye ntinya gutwara abantu bafite udukapu mu modoka yanjye ndabareba nkavuga aho nta ruswa irimo cyangwa nta mafaranga arimo gusa ari wowe uyifite akayashyira inyuma yayashyira inyuma ngo yageze ku cyapa ati nimuhagarare batangira bisakishwa ruswa jyewe funga aba bantu na ruswa yaje yizanye wabonye se ko mukobwa wacu aha hirya mu Kiyovu kwa Rwigara ane Rwigara uramureba ndamubona oya garutse uya ni ane harya Diane Rwigara ane we yarapfuye mane muheruka ridashira ni Diane yewe ahirya Diane Rwigara yego yagize atya tindongera ni yamamaza hari ikibazo se arashaka kongera kwiyamamaza 2017 byari byanze kubera imikono yari iriho n'abavuga ko yari iriho n'abapfuye kuri inshuro yavuze ko agomba gutanga kandidature ye nk'umukandida wigenga yego ariko nibyo nayitanga ariko noneho kuri inshuro inama namugira bashake imikono nahaguruke kuko noneho ubu bazamushyiramo n'imikono y'ibinyogoti gotes yagira batuma oya kuko buri ntara ngo ni 12 da kubonamo abantu 12 ntago yababura muri karere ni 12 nimba ari buri karere yikoza cya mu mujyi wa Kigali akuremo 12 abahubuzemo yikoze Gicumbi ahubuze 12 ariko ari we wigiriyeyo kuko natuma bazagenzura basange oye naze yamamaze naze yamamaze kandi no rwose bamurike none se arwamubuje komisiyo y'amatora arwamubujije se mureke oyo ubushize habaye imbogamizi nizihese z'abasinyatere none se ni sanze abapfuye none se ubwo urumva ari imbogamizi nyine basanze ari ikibazo yagize ni ikosa ya yanama yani kuri inshuro yahimbye inyandiko mpimbano kandi agombaga kubihanirwa uyu kuri inshuro yihagurukira kuri inshuro nimba adashaka ko bimutera stress nk'ubushize wahaguruka ajye kuri tele avuga ati ariko ndi kwiyamamaza urasinyira kandi nta munyarwanda wakwanga kumusinyira wamusinyira namusinyira jyewe ntazamutora se sinamusinyira cyangwa niyo naba nzamutora sinamusinyira jyewe na nzatora umuntu urareba kuriya bavuga imigabo n'imigambi niho numvira umuntu ngomba gutora jyewe abo se wambwira nk'ibintu nka bitatu uwo muntu muziho ujya nabivuga ubu ntabyo ndumva ubu ni ukuvuga ngo hamaze kumenyekana abantu bagera muri bane ariko hari n'umuntu w'i Rusizi ushaka kwiyamamariza kuba perezida oya ni muze rwose hanyuma ngo Victoire n'undi bo ntibikunda kubera ubusembwa bafite ariko hari Odiane hari na wa mudepite hari na Mayima Frank hari n'undi hakaza rero n'umukandida wa FPR Paul Kagame abo baziyamamaza oya rwose kuko bazatanga kandidati oya ntegereje imigabo n'imigambi kumva umukobwa rwose akajya hariya akavuga nkumva birajyamo nzagirane ni numva bitajyamo nzatora uwo numva azakora ibintu byumvikana
ibyo bintu by'amatora rero reka tube tubyihoreye ahubwo reka dushishikarize abaturage bakanda kanyenye narindi kwibaza ijana na 39 uyu mukobwa nari navuga yuko hari igihe umwana yiruka karenga iwabo ubu ntago yihuse ntipashe muri uyu mukobwa byibura yari gombaga no kuba yabana miya cyangwa akagira ikintu ayobora akajya mu badepite tukagaraga kiyamamaza mu badepite bigenga kuko cy'umuntu narabona imiyoborere ye koko ariko ndanzumva yazaza uru Rwanda ni rwiza aye uru Rwanda ni rwiza rwa gasabo we Diane Rwigara eh yatangaje kuri BBC gahuza miryango anabitangaza ku rukuta rwe rwa X cyahoza ari Twitter ati kuri ishuro kucuro muri uyu mwaka wa 2024 Oya naze nukuri naze Banyarwanda Banyarwanda kaze ku itariki 10 n'eshanu kwezi kwa karindwi z'ukwezi kwa karindwi hazaba amatora y'umukuru w'igihugu afata ari kumwe akomatanyije n'aba depute ubwo ushobora gufata telefone yawe ugakanda kanyenyeri 169 ukareba nimba uri kuri liste y'itora ukamenya nimba aho uzatorera uriho cyangwa se niba utanariho cyangwa se ushaka kwihinduza aho uzatorera bigakunda cyane ubundi tukitorera umukuru w'igihugu ugomba kutuyobora kuva mu mwaka wa 2024 ubwo ni manda y'imyaka 5 kugeza 2029 ubwo rero mwoka byaramwe nimugire vuba vuba mugende murebe nimba muri kuri liste y'itora niba utariho wiyandikishe nawe uzabe umwe muba azabasha gutora umukuru w'igihugu kandi iyo watuye umukuru w'igihugu umva na umva kubita agacabari aha ariko sha gutyo ariko nyine wafatiye ku mutwe umenye uyu ngundi we tuvuge ko ari wo mutwe aha uyu uyu ni umutwe wanyu kuse kase kururutswa ni runini pe rwa gutaba gutyo Urumva? Yego. Kayifatira ku mutwe. Ariko wamaze kuretesha umugore wawe. Mhm. Kubera ikibondo batigeze bakurikiranwa. Kandi ibingibi aya majwi mwumvise, ni amashusho birajyanye. Okay. Oya ribo asanga itarabibonye. Nta maso bagira se. Ibyo bintu biri kumbwira ariko hari ibintu rero nawe umbwira numva ibintu umbwiye nyine birashoboka ko itababonye kuyababone iyibabone iba yarabafashe ubu ntago njye ndi kubarengera ariko se itegeko rirahana nde rirareka nde ninde ukwiye guhanwa ninde udakwiye guhanwa s'il vous plaît amategeko aringanizwe kuri bose uyu yakamwana na bamwe muri aho jewe aho gufunga yakamwana nafunga nyiri cano nkabuza nabandi bose kumutumira kuko nibyo yabaje kuvuga unana mubazije ati ibintu wavuze urabyibuka ushobora gusanga atakibyibuka bagahindura ibiganiro ese aba bantu nta buryo buhari bwo kubaganiriza uretse kubafunga kuko ibi ni ibintu bagomba gukemura bakagenda bakabisaba kuri YouTube zabo cyangwa se bagahagarika abo bantu batumira mu biganiro bavuga ibyo ngibyo bana batumira bakavuga ibikwiye ibikenewe ariko aba bamaze igihe bigisha guko bakubita agacabari n'imbaraga agacabari ntumbaze baracyahari ariko nanone wasanga babigisha abantu bakuru hari ama YouTube keretse nanone nimba bigisha abantu bakuru cyangwa hakaba hari imyaka mufata hari ama YouTube umuyobozi w'ubugenza umuvugizi w'ubugenza cyaha yameheruka ku mentioning kubera iki bo bari he aya aba nabo mwakaba dutangarije bari muri libo mugero batarimo aba bo kubera iki abo bafashe ngewe namatakira ngoye aya ma YouTube igihe nta nayo narinze oya si blague libo rwose ndabibabwiye aba mwafashe namatakira ngoye kugira ngo mutwereke ko
muri gukurikirana izi YouTube channel ariko sizo ntagari zo yewe sizo pe nta nubwo ushobora no gutangara unagenda muri muri nuza kureba igihe byasohokeye uraza gusanga aba barazisohoye nyuma yaba ngaba mwasi ntagari kereka nyine nimba itegeko ryaraje erega ikintu ndi kukubwira ngo aya mategeko asetinzate akorate nibanda kwiyeguhana nibanda dakwiyeguhana nibanda babonye aba batabonye ntibabahana none se amaso yababonye ubundi ayo maso yandi ari babaye ndashoboka yuko nibo babonye abandi batababonye hakije ibyo bintu bishoboka je ha bishoboka ikidashoboka nikize ngabantu batukana ku mbuga nkora nyambaga abatukana ni benshi tabaru dufite muri iyi mihanda batukana barangiza bakaza bakavuga ngo bakorana n'urwego eh okay Naribi barabahaya akazi Naribi ubwo niba mwarabahaya akazi mukabongeramo na bonus yo gutukana it's okay Jewe nawe uri muntu wenda afite uko afite uko akemura ibibazo bye ne wenda nabo bafite uko babaganirije ariko libu rwose hano ho kuri aba bantu None se kubera kibaganiriza bariya abandi ribabaganiriza aba bantu bamaze n'imisa ahubwo 16 inarenga 21 bagakwiriye kuba bana nabafunguye ahubwo bakabigisha ariko kwihutira kujya gufunga kubafunga oya nibyo ba None se kuceri bo batwaye mbere yaba ariko nanone wasanga turi kuvuga gutyo barabagira inama rimwe kabiri gatatu kane gatanu baba babishyizemo 6/8/10 baba babishyizemo bati baganirijwe mu bihe bitandukanye Ibusa nitazi gukora statement. Gusa Jesse impamya aba bataye muri yombi. Kuvuga ngo na matakira. Statement iba yakozwe hano. Barabafunze. Ahubwo ni imisi yateganijwe ko mbona yarenze. Oya icyo cyo kurenga ngiye nta kintu kindebe ahubwo bafite kuna amategeko baba bayasetinze. Ariko ntekereza yuko ribu aba bantu mwataye muri yombi rwose. Mwumvise abandi, abandi barahari. Ubwo no je cyangwa se ni yasina ngufi none tujye mu yindi nkuru nawe warumva ubwo nyina kano nawe warumbajije ukambajije umwana yagiye gusaka inasura nde hehe pandi mu bitero oya no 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 numuturanye kubara yagiye gusura iyi nkuru nayo ikavuga gutya umwana yasereriye eh yego umwana yagiye gusura ababyeyi muri humye ariko ntago ari kinyo arazerera inkuru ivuga yuko umwana None se nimba babye bamuhereza None se nimba babye bamuhereza None aba babye nimba bamuhereza None se nimba umwana w'umugenzo w'imyaka ine babasha kudidimanga Nta kibazo kirimo kana w'imyaka ine ntasura arazerera Ah yego Nga ikise Umwana w'imyaka ine mwebwe mufite abana Umwana w'imyaka ine ajya kumuramwohereza ngo ye mwango ajya gusura runaka wibunaka cyangwa umwana arazerera aba babyeyi nabo bakakuriye kujya bacunga abana timaime kandi ugasanga ufite akabwa mu rugo eh. n'agapusi ukamenya ngo kari ukamenya nimba katarenza urugo ariko umwana ntumenye ko yavuye mu gipangu